Mwana, ni ukuvuga ngo urabona ko hano hafite ubwanwa, niwe uhera rero cyangwa usature ushaka ururimi aho ruri. Ariko ubundi igihe mpera ku bwanwa. Birahise. Bageze tuyano. Itarashya neza. Papa Shafi mushakunze kwa inzoga gusa, inzoga nganywa kangahe aho wowe wazivuye? Iyo niyo nzoga isigaye ifasha abagabo muri iyi minsi. Bahita biwa gukora bwana cyangwa kuba ko ari byerekana. Abantu barashize. Kano kanya nk'uko mubireba turi kumwe na Damuru, nawe namuzanye ngo ahekenye ku mutwe w'ihene y'uko umeze, nawe ukarambiwe. Ubundi ni bosi, ni bosi Damuru, ubundi ntabwo bamuzi. Bazi rwose. Bosi. Rwose gakire bafasha. Nanjye nakubeshye kuva naba imirire rero biteguye gutya. Gutya ni ubwa mbere umutwe rwose. Ihene zanyu iyo mwazibagaga umutwe mwarajugunyaga? Twe twabaga ba mucoma cyangwa tukawujugunya tukawubikaho. Cyangwa n'umuntu kwa kundi umuntu yazaga mu mekuye. Ubundi umutwe ntabwo. Ariko Papa Shafi, banza wumva ko iyo mari mwajugunyaga, wumva ibyayo. Banza unzanire. Nawe ufata gutyo. Mwana, uvuga ngo urabona ko hano hafite ubwanwa, niwe uhera rero cyangwa usature ushaka ururimi aho ruri. Ariko ubundi igihe mpera ku bwanwa. Birahise. Bageze tuyano. Niba mutabitema mwese ngo mucaca. Oya, none si ubwo cyoco umuntu yajya banjye bateka. Harimo akantu kabuze itarashya neza. Papa Shafi mushakunze kwa inzoga gusa, inzoga nganywa kangahe aho wowe wazivuye? Iyo niyo nzoga isigaye ifasha abagabo muri iyi minsi. Bahita biwa gukora bwana cyangwa kuba ko ari byerekana. Abantu barashize, ubwo ugiye kuhaturikira ngo batabara. Niko. Abuze inyama. Niko. Harimo amababi. Bamwita Damuru, Papa Shafi. Yazanyemo n'amababi. Bosi. Niko uriko. Fataka urumere byose urumare. Karoti basabye Uranyemera. Ariko uragira ngo aze gushyika. Uze kutubwira Damuru bigenze bite? Byose utayuzi. Urumva njye nkunze gusanga Papa Shafi kwa Karabutoni, urase barayihagiye amabenzi yabo. Ugiye kujya Bivuze ngo birakwiye. None ari byinshi. Kiriya giciro baraberewe. Niko Papa Shafi, hiyo ni mali safi kweli. Twasangiye ariko we. Ntabwo ahubwo Papa Shafi ntabwo agenda amatwi rwose. Tugizwe n'amatwi. Ugutwi se? Amatwi waya. Cyakoze reka nkubwire, bosi we ndiyo arakubonye yagutera amabuye. Byarabirya. Kubera ko atwara abagenzi ntabwo yumva kubera za Nyabugogo yirira amatwi y'ihene. Abisobanura ururimi. Nawe nzanyemerera. Erega no muri gaba yanahaze wimurenganye, reba uko angana n'uko ungana. Tugiye kubagera bamenya umutwe. Ubona kuri kamera. Kabisa. None se turakora turya cyangwa tugira Tuzakuri. Bakabishyira. Ese mwaretse nkabegereza udutebe? Eh? Mbega damage. Papa Shafi, bazanira udutebe. Yewe. Ameza. Ndumva biryoshye. Bamwita Papa Shafi. Nibyo bibazo. Maze umutwe utera mu nda. Icyo wihebye. Ay! Ngira ngo aha ni amahembe yararira. Ndebera amahembe. Ubu nawe urarya. None se hano harimo iki? Hano hagati. Harimo ubwonko waba ubonye. Ubwonko bw'ihene. Si wowe se. Si wowe. Wowe aburya se. Utu. Noneho umeze n'inyama. Ujya ugura imvange. Ariko damu uzi ko Nkota icyo kintu ajya agikuramo inyama zakuzura ibase. Nari inyama nyinshi. Urebe uburyo nzira. Yananiye pe. Ni nizo zatumye atinda. Ikibazo ibyo nyohereza. Abakora biba. Gukora. Uwo mugore kaze mbe muganiriza ariko ryisanga. Oya mujyeho beta munebe mister mwe muhagaze. Agiye gusa. Gaceri gake. Uzi ko Papa Shafi ari ibyo aba yishakira. Cyane. Kurya paka birangiye. Shamushi nyane, kare kose kweli. Nanjye nabikora. Watamitse mushise ko ari we. Ugiye kurya n'ubwoya, ugiye kurya ubwoya bw'inka. Ubwo nibwo so wawe. Zana agakanya, zana agakanya. Kandi foke. Sasa wenda agafoke mwana asuye umugore shinari kurusha. Baragashyira. Umukozi kazi. Urambeshye. Abiu ati murambe. Kandi ngo nta n'uzana birengo na nzovu nani. Oya, ariko.